Je narapfuye ubundi. Karapfuye. Imana ya Imana yambanye mu rugo. Mu rukuru warazutse. Aha. Uko mfite mu buhamya bwaho hagataho. Uko hari ibyo nge narebaga. Hari ibyo narebaga abandi batabona. Uko nyine nari napfuye. Mu isegondo wabundi nta nubwo babona umubiri babona ifu. Ariko nge nararokotse. Tubaye ikaze mwebwe mwese mubana natwe ku Bizima TV ngendi Clément Bagemahe. Uyu munsi tubafitiye umutumirwa udasanzwe, ariko mbere ya byose tubanje kwifuriza imigisha y'Imana, ndetse tubifuriza kumererwa neza ahantu hose muherereye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ndetse muri Afurika no kundi migabane yose. Kubumva ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda cyangwa no mu zindi ndimi bagusobanuriramo, twizeye ko uzumva neza kandi ukaryoherwa n'iki kiganiro tugiye kugirana n'umuvandimwe wacu. Uyu muvandimwe turi kumwe tugiye kubereka mu kanya tukanaganira nawe yitwa Tuyishime Jean Bosco, yahuye n'ibibazo bikomeye cyane, ndetse bisaba ngo nawe uze kubyumva wumve imbaraga zidasanzwe zamukijije, hahandi umwana w'umuntu adashobora kuintervena cyangwa gukora ubutabazi bwe, ariko Imana uyu ubwayo akaba ari yikora imirimo n'ibitangaza byayo. Yahuye na byinshi bikomeye araza kubitubwira, ariko mu Bizima TV twivuje kuganira nawe kugira ngo nawe ubwawe uhuri wumve ko hari ahantu Imana ishobora kugukura, umwene so cyangwa umubyeyi wawe cyangwa umuvandimwe cyangwa uwo ari we wese wizeraga ko hari icyo yakumarira, ibyo ngibyo byose bubusa, ahubwo ugategereza imbaraga z'Imana. Twamwakiriye uyu munsi ku Bizima TV. Ibizima TV ni igitangazamakuru kibagezaho byinshi bitandukanye. Uyu munsi reka tumwumve. Suti, muraho neza. Muraho neza. Amakuru yawe. Turashima Imana. Umeze neza urakomeye. Turashima Imana. Nishimiye kukubona. Nanjye nuko. Abadukurikiye bashaka kukumenya, nubwo navuze amazina yawe ariko bashaka kukumenya, urinde nabareba ariko ushobora kunyibandaho bakaza kuvuga ngo ariko waduteye umusaya, umvise babwire ubibwira amazina yawe, uri muntu ki, si urubatse, si uri seribate, uri ingaragu, ese bimeze gute, mu nshamake ibwira abadukurikiye akanya ku Bizima TV bakumenye, no tuze kuganira ku bitangaza by'Imana byagukoreweho ariko babashije kukumenya. Tugwaye ikaze. Amazina yanjye ni Tuyishime Jean Bosco. Ndi umusore nkaba nkorera umurimo w'Imana muri Zion Temple Paruwasi ya mu Rubirizi. Ari n'indi minisiteri mbarizwamo yitwa Grace Room Ministries. Ngira ngo mwabyumvishe, tugiye kugana na Jean Bosco, murabona arapfutse, afite ukuboko kumwe n'ibindi byose, tugiye kumenya uko byagenze muri iki kiganiro. Muri iki kigano kandi ntabwo ndi njenyine, ahubwo ndi kumwe na Clément Bagemahe wa Ibizima TV. Reka tuguhereze ikaze Clément, mumeze neza namwe rero? Ya, tumeze neza, urakoze. Urakoze nagiye ngo uhaye ikaze mu Bizima TV. Ibi yo korabo ya mbere. Ni korabo kabisa cyane. 2022. Yes. Duhuriye ku kiganiro tugiye kuganira na Bosco One. Bosco uramuzi ari muzima, afite amaboko yombi, akora ivugabutumwa batandukanye. Namwumvaga akora ivugabutumwa, nza kumwumva arahuye n'isanganya, aho yavuze ijambo rikomeye ahantu mu idini rimwe. Sinzi niba twemera nkarivuga, kuko ngiye mfiteho amakuru ko hari ahantu wavuze ubutumwa, avuga ibintu bijyanye na ba Nehemiya, abwirije umuntu umwe, umushumba umwe mu bashumba bakuru bari bahari, ahita amwiruka kanango kuko yabwirije ibyo atashakaga. Ndivuga iryo dine urakoze, ariko nsanzwe mwumva, nsanzwe muzi uko yarabwirije ibintu birakomera abwirije. Noneho icyo gihe rero mu by'ukuri nk'uko twamwakiriye haba ku Bizima TV no kwibuka Imana, ariko noneho bituma bamwirukana kuko numuvuga butumwa ubuzi k'Imana muhamagariye, uzi kuvuga ubutumwa ema akumva umuhamagara buze mukuri. Ubukuri rero yakuvuga kukaryana, kukarya utashaka ukuri. Ubatanzwe muzi, nsanzwe mwumva, uburaho musanze hano, ahubwo yitangaje nsanze yaramaze kugira isanganya rijyanye no kuba yaracitse ukuboko, amaguru banza yaracitse kuko afite ibintu bikomeye, turaza kubibona ngayo nguko. Yese ni ikigano tugiye gukorera ku itorero nyine rya Zion Temple Celebration Center muri Paruwasi ya Rubirizi, niho ni hafi yahatuye, ni nahasengera nk'uko yabivuze, niyo mpamvu mbivuzemo. Reka dusuhuze abantu bose basengera muri Zion
Family Temple, bose abakozi b'Imana, abapasiteri n'abakristo muri rusange ndetse na Apotre Gitwaza umushumba mukuru hari igihe ajya agira mu gutya kare ibiganiro byacu. Reka dutangire tumusuhuza. Noneho Bosco rero tubugarize. Bosco, mbere wenda yuko utubwira kwisanganya yabaye. Ubundi Bosco ni muntu ki? Twakomeje tuvuga ngo urumuvuga butumwa utabyivugiye. Bosco ni muntu ki? Baravuga ngo iyo Imana ishaka kuzagukoresha ibintu bikomeye, ibanza kukunyuza mu bikomeye ikagukomeza ngo uzabone uko ukomeza abandi. Ngira ngo no kubumeze gutya wenda n'ibya bikomeye ukomeje kugenda unyuramo. Ariko mbere yuko ibi biba hari n'ibindi wenda. Uri muntu ki muri make? Bosco nawe ubwe ni ubuhamya. Nkunda Imana uko nabivuze, kuko hari igihe ugera unyura mu buzima bikagukundisha Imana, byanze bikunze bwa buzima ukagukundisha Imana. Ni umuntu ukunda Imana cyane, kandi ngerageza no kuba nayegera cyane, kuko yambereye umubyeyi, imbere umuvandimwe, imbere papa, imbere ndetse ubu ninavuga ko Imana ntago mbizi. Bosco rero ni umuntu ukunda gusenga cyane, ndi umunyamasengesho, ndi umuririmbyi muri Azafu nyine yo mu Rubiri yo muri Zayoni, ndi n'umuvugabutumwa agire w'ubuntu, evangelist usengeye, baherutse kudusengera mu myaka ibiri ishize. Ya numva Bosco ari uwo, nkaba ndi umusore nk'uko nabibabwiye, ariko igishaka mu maso y'Imana. Iyo uvuze ngo Imana yakubereye mama kubera papa, nuko ntabo wenda mu buzima bw'umubiri busanzwe cyangwa n'ikindi washakaga kuvuga nyine ko Imana ari umubyeyi wa twese? Ubwo ni ubundi buhamya, gusa basa nkaho ntabo, kuko nakuze nsa nkaho nirera. Ya nubundi buhamya usa nkaho wirera gute kuri iki kiganiro bitubore kubibwira nge na kerema tugashumba, ariko bano bari kukureye bo barakabaza ati uriya muntu yabacitse gute tutamujije so abandi aho banikirwa basa naho nta ibidusuba kuri ndabyibuka nkiri muto. Bitewe n'ibi bihe twanyuzemo bya genocide, byabaye ngombwa rero kuntandukana n'ababyeyi. Dutandukana atari uko bapfuye, tuza gutandukana gusa bitewe n'impamvu ntavugira hano nona, kuko n'ubundi buhamya bwihariye kuko nyuma yaho nahuye n'ubuzima bukomeye cyane. Ushatse kuvuga ko bariho? Barahari. Ya barahari, ariko sibo bakurere. Yego, ntabwo twabanye koma. Suti, kuba uriho cyangwa se waraciye mu bikomeye bitandukanye, ukuri wowe ati ndi uyu nguyu, bimeze bite kugeza kuri uyu munsi twicaye ahangaha tukubona? Ni igiki cy'igitsika mutima ufite gituma ubona twatangara cyangwa wabwira abadukurikiye muri aka kanya, ubemeza ko Imana yakugiriye neza cyangwa yagutabaye? Ni igiki cyakubayeho? Ese ubundi wari usanzwe uri hute? Kuri ubu ngubu ni igiki kigaragaza ko koko hari ahantu imbaraga z'Imana zagukoreweho? Nshingiye ku byo nari maze kuvugaho gatoya, ntago na hari igihe byabayeho mu buzima, ngira ubuzima bwo mbese butagira ishusho, kuko ndi mu bantu babaye mu bana mu muhanda. Ya nabaye mayibobo kubera ubuzima, atari ukubera ko mbikunda. Imana rero noneho yanabinkuyemo ntarayimenya, ntakijijwe, ndi umuntu akoresheje ibiyobyabwenge, nsoga nanyoye mu bari narayemo ni bwinshi. Ndi umuntu wanyuze mu bintu byinshi bibi, ariko hari ikintu nshaka kubwira abantu bakurikira kino bazakurikira kino kiganiro n'abadukurikiye ubu ngubu. Imana ntago yita wowe, ntago yita kuri Bosco. Bosco nta n'ikindi Imana imushakaho, ahubwo Imana yita mu kiri muri Bosco yahamagariwe ku isi. Ndagira ngo niyo wanyura mu bintu bimeze gutariko Imana
ifite icyo yakuzaniye kuri iyi si, ubicamo ikakurindiramo kugeza igihe uzemerera. Muri ubwo buzima butagira ishusho, urumva habayemo no kuva mu ishuri. Sinabona uburyo niga bitewe nyine n'ubuzima. Ngeze aho ngira amahirwe, hari ndanashimira cyane ikigo cyahoze cya Rugamba Spiriane cyitwa Fidesco Rwanda, kiri Kicukiro iruhande rwa INRAC. Ni ikigo gifasha abana bo mu muhanda, nibo bantoye bansubiza mu buzima. Nibwo nahise njya kwiga ibijyanye na construction, ibintu by'ubwubatsi. Niwo murimo rero narindi gukora. Nibyo byatumye nsubira mu buzima. Nibyo byongeye kungarura icyizere cy'ubuzima. Numva muri ubwo buzima bwose kuba mu muhanda, kuva kugira ngo umve mu muhanda, na nubwo Rugamba Spiriane atabyumva, ariko aho ahari yagiye asize akoze umurimo ukomeye cyane. Na n'ubu urumva aracyari urwibutso. Ndiho ku bw'icyo, kuko niho bansubije mu ishuri ndongera ndiga, mbasha kwiga iyo myuga, niga ibintu bijyanye n'ubwubatsi. Nibwo nakoraga, nibyo nari ndimo ndakoramo mbere y'uko mpura n'ibibazo bisa nk'aho byantwariye n'urugingo. Yakoze cyane. Bosco, ngira ngo muramumenye arindi. Hari ukuntu abantu basenga batajya batungurwa n'ibintu byose bibaho, cyane cyane mu nzira y'urugendo rw'ubuzima tuba turi kugenda. Bosco gutya ameze, nta kuboko afite, amaguru yarashwanyaguritse, turaza tumenye wenda uko byagenze neza tubyinjiyemo, ariko mu buryo bw'umwuka cyangwa mu isi y'umwuka, Bosco byaramutunguye cyangwa yarabifiteho n'usiyo wenda, cyangwa bimwe bavuga ngo ni akanunu k'Imana? Umuntu ashobora kubyibaza. Buriya Imana nyine ni ndiho. Mose Imana ijya kumutuma yaramubwiye ngo ndi ndiho, ngo mbone ngo mbwire Farawo ko ari ndintumwe, ndowo ndiwe. Imana mu Mana bwayo ikora uko ishaka. Kandi burya Imana ntibasha guhagarara mu itangira ikareba mu iherezo. Abisirayeli bajya kuva muri Egiputa, Mose agiye kubacyura, yababwiye ko ibajyanye i Kanani, mu gihugu cyiza cy'isezerano cy'amata n'ubuki. Ariko igitangaje, ntigeze ibabwire inyanja itukura. Kandi si uko itabakundaga, ni n'ubwoko bwayo. Ntigeze ibabwira ko bazagera ku musozi wayo. Nta n'ubwo yababwiye inzara yo mu butayu, nta byigeze babwira. Rero birashoboka ko ushobora guhura n'ishuri ry'Imana n'ikigeragezo utunguwe. Pawulo yaranditse araba ngo n'iby'ibyishimo nimugurwa gitumo. Niko Pawulo yanditse, n'iby'ibyishimo nimugurwa gitumo. Rero ibintu byose ntabwo duteguzwa, nta kintu, nta nosiyo nari mfite kuri ibi bintu, nta kintu Imana yanganirijeho. Naratunguye nyine. Naratunguye nk'uko Pawulo yari yabivuze. Yego. Nakoze cyane. Ni Bosco ati naratunguwe mu bibazo tugenda tuganira nawe. Mu gutungurwa kwawe kuri ubu, yenda mu gihe dufite mu gucunguza uburyo umwete, bimeze gute? Byakugendekeye gute? Ubuhamya bwabyo bw'ubuzima bwo gushwanyagurika ingingo, ugashya amaguru, amakaboko karacitse, akuba bibona abana ko kuboko kwawe kumeze gutya, uraza kudunse kuwavutse, wari usanzwe uri muzima, byagenze gute? Byaje kugera ngaha, bigenze gute? Muri make turashaka izo mbaraga zatumye urokoka urupfu rumeze rutya, byatangiye gute? Kuri ubu bimeze gute? Mbere yuko mbivugaho, kamanze nkore hagatwikoza nkore hano amasagisi. Kugira ngo hari igihe tuvuga Imana, aho tukavuga Imana nta bimenyetso. Ako ivuga Imana hari ibimenyetso bigaragaza ubumana, biba byiza cyane. Mana kano kaguru, abaganga ndabashimira. Ni ukuri ko Imana ihumugisha abaganga. Kaguru ntabwo nari nzi ko nzongera kugakandagiza.
iri hano aho iri no nari nzi ko naryo mu bivaho bigomba kuva akaboko ko si ntabwo ntakize nari mfite ko kagomba kugarukira numvaga bizafekta kuko no mukwaho niko ntakuramo ishati naho byagezemo ako harakize ndabyibuka ni ne ku itariki 22 z'ukwa 10 uhe mwaka 2021 okay nabuze ngo uyu nguyu twageze muri 2022 umwaka ushize ariko mbere yuko mbivugaho hari jambo muri ngeri nyuzuye ritsika cyane rivuge pe ririmo bakorino ba kabiri igice ca mbere ibyiza yo bihereye ku murongo wa 9 nibwo byumva ariko ikiza usomye cyo gice cyose nibwo wumvira ijambo impamvu Paulo yarivuze murongo wa 9 avuga ngo twibwira ko duciriwe hiteka ryo gupfa kugira ngo tutiyiringira yego ahubwo twiringira Imana izura bapfuye amen iyo murongo wa 10 niwo nkoraho cyangwa ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo nanone iracyaturokora kandi twiringira yuko ikomeza kuturokora okay ye narapfuye ubundi karapfuye Imana yambanye mu rugo muri kuri ubura warazutse aha uko mfite mu buhamya bwaho hagataho uko hari ibyo nge narebaga hari ibyo narebaga abandi batabona kuko nyine nari napfuye nari ndi kuntwa nababwiye ko nize ibintu by'ubwubatsi twe tugiye gusiga irangi ku nzu ya fawe mu Kiyovu n'ejuru y'iyo nzu hacaho umuyoboro w'umuriro ako nagari uyu muriro ujya mu nzu ahubwo ni umuriro ujyana mu rugomero amasinga meze aryaca mu kirere ni hot attention iri ntago yaba yezoye abashishuye hagaba ari izole uwo muriro ubundi ntujya ufata ngo urekure umuriro iyo ugufashe ni segondo wabundi nta nubwo babona umubiri babona ifu ariko njye nararokotse byagenze bite rero byatangiye gute birokoka gute byari mu gitondo tugiye mu kazi iyo nzu ni etage umutwe tugiye gusiga umukaba wayo irange nta handi byasabaga ko tujya hejuru y'iyo nzu nkigerayo ku mabati direct ninjye wagezeyo mbere ngiye kureba mbere ibyo turi bukore ngiye gusuzuma akazi kari bukorwa uwo munsi nkigera ku mabati urumva n'amabati yawe kuri etaje hejuru nkigerayo sinzi uko byagenze uwo muriro bw'uwa waranyikururiye uwo nta kintu nari mfite ubwa uranyikururira njyewe numvishe ndi mu birere to ndibyumvikana ahantu mvugira ko ari ikintu kibaho hari igihe ibintu biba tugasingiza ba mama ba papa ba aunt ariko ni ikintu kibaho niyo waba utazi Imana ukavuga ko ari Imana ukayibona bihibera Imana cyane cyane pe ukabona itangira abantu bandi batashobora badashobora no gutangira cyane numvishije uwo muriro uranterura mu kunterura ngiye mu ntekerezo nahise nibuka ko ndi hejuru ya etaje deja ibintu byafashe nk'isegonda nka kunumisha ari nk'umunsi wose njye umwanya namanukaga ahubwo numvaga ko ndi kumanuka njya hasi nta rindi jambo navuze mu hantu twe tumwe navuze narasakuje cyane ngo ndapfuye ndongera uhita undekura ngwa ku mabati niyebye nsanga naguye ku mabati kwenye sinigeze ntubwenge ntabwo nagiye muri koma sinzi Imana uburyo nayivugamo na bambana abo twe turi kumwe bamvana hejuru baramanura banjyana CHK mu by'ukuri muri uwo mwanya ntago umenya icyo wabaye
uko nabaye nabimenye ngeze se haje kandi nabwo nabimenye bitenze kuko ndi mu bantu nageze se haje kabumva ko byanze bikunze agomba gupfa kuko urumva umuriro ufashe mu kabuhereye mu kaboko urazengurutse umubiri hose ibirenge byashwanyaguritse amaguru yashwanyaguritse urambwira gute ko inyama zo mu nda ubwonko nibindi byose byafektana n'umuriro ari bizima gutashwambaga n'izindi ngingo n'izindi ngingo kandi byahereye mu byafashe mu kaboko ko bimara ko byose kugeza amaguru ashwanyaguritse wambwira umuriro ni iki cyawuzimije kugira ngo kandi ariho tetansi ariho tetansi ariho tetansi Imana izanga bunyinshi Imana itangaza gapfuko bwacu ndabyibuka nkigera kwa muganga bo bari banyine nabo ubwabo byarabacanze kuko byumvikana ko ngomba gupfa kuko bataransuzuma ntibumva gukuntu amaguru yashwanyaguritse ukuboko kwashwanyaguritse kwahise gushirira direct inyama zo mu nda ari nzima izi n'ingingo ari nzima n'ubwo nkari buzima bumvaga ko byanze bikunze byagize ikibazo bisa nkaho nta batanabyitayeho bitewe n'icyo gihe ariko natangiye nshimira abaganga baganga bahawe ubundi bwenge Imana ikomeze iwongerere ubwenge abaganga nabo ku cye kigo ni CHK nawe n'abaganga muri Rijance baranshimisha sinzi nimba nanavugamo umwe niwe muvugida nibuka nge nagezeyo nuzuye amarangano hose kuko irangi nari nzamukanye ndobo yirangi kuyango ndeba ikorwa ikora ariko yo nayizamukanye mukuntera nagarutse ngwa muri ya ndobo yirangi ndashimira umuganga witwa Vanessa Vanessa nubwo nari ndi mu marembera ariko narumvaga ne muntu wafashanyoza ya marangi aranyoze kuko ntabwo ari kumvura arankarabye Mbese yagaragaje ubumuntu hari umuntu ukora akazi atitaye ku mushahara ahubwo afite n'umutima w'ubumuntu reka nkomeze ngeze se yashika yoro bumvaga ko nyine nabo twese turi ko nta byiringiro byo kubaho nabonaga wagiye nabonaga byarangiye ariko barabanza baropera iby'inyuma aho bareba barashishura nyine baza gupima rero ibindi byose izo inyama zo mu nda umutima ubwonko impyiko basanga neza haleluya Imana ishimwe Imana ihimbaze ugiye ndikumva Imana ariko rero my friend nabadukurikiye ni ukumva Imana kuko ubikoze ibintu ni gute se umuriro ufatiye mu kuboko kuboko kwanacitse urabona ko kwacitse kuba umuriro warageze mu maguru ni ukuvuga ko wanyuze mu mubiri wose gute ingingo zabaye ubu yahize yinjira mu mutwe umubiri hose uramanuka hose ntabwo turi uvuga hano henshi ariko ingingo zigize umubiri ni danje kuba izindi zarasigaye ari nzima Imana rero niko nakomeza abitwibwirira bakimara kubona ko ari nzima ndabyibuka se niko umuganga ari undi ariko aravuze ati wa musore we ntaho uzajya ati ni Imana igukijije uyikorere niryo jambo yambwiye ndamubwira nahubwo shitani yikozeho navuze ijambo shitani ni fake nabyuka ari abamama bari barimo nyuma nibo babinteragaho story shitani ni fake gute yagambire kunyica ntinyica ubwo kuba atanyije aragowe kandi ibyo reka mutangarize shitani arafitwe yikoze ahubwo mbese ni nko gukoza hagati mu ntozi kuko umugambi yari afite ntiyawugezeho mu kutawugeraho rero iyo umenye ko hari umwanzi utakwifuriza ibyiza nawe uramutera igihe cyose aduhi iyo umukiza otomatika uramwataka umwataka izindi strategi nshyashya kandi mfite inkingi ndengera
hari jambo Yesu yivugiye ngo murwanye satana azagira gute azabahunga nima tufite umurage murwanye satana azabahunga azabahunga urumva aradufite ubutware bwo kurwanya satana ibyo bihe byo kuvugeze kwa muganga Vanessa kwitayeho mu muntu muri urgence nubwo nande baganga bakoze ibishoboka ariko Vanessa yakuremaritse cyane mu mutwe yari muri maritse mu mutwe umvise ubwo nuvuga ngo Vanessa tu numuntu mwiza komeza ubwo bumuntu yes ni nk'abanyamakuru twabara kumuvuga se ni umuntu uri kugenda marembera akurikira tu Vanessa harakarusha Congratulations to Vanessa. Yego. Yeah. Niko bimeze. Noneho byaje kurangira ucitse ukuboko kwahiriye mu kirere, kwahiriye kubwageze kwa muganga baraguca. Kwa muganga amaguru yaradore yarasihiye. Ese byagenze gute izo etape? Kuzamura kwerekana. Ntago ntago kuboko kwanje kwaciriye kiye mu kirere. Nageze kwa muganga ufite. Aha. Wenda nda muri iki kiganiro muzanyemere ducisha amafoto y'ukuntu na yarameze. Kwari kumeze mbere yuko baganga ntacyo batakoze kugira ngo katavaho rumva navuye muri urgence ba masara nahuye n'abandi baganga bagombye gukora operation kugira ngo reke imitsi ijye yagenze yagezamo amaraso birango basa imitsi yarahiye noneho gatangira kubora mu kuboko iyo kafecta hand nta yindi decision yagomba kugakora n'abaganga kaviri yose hashwe ariko ntacyo batari bakoze ntacyo nabashinze ndi no mu bantu wabaruhije ndabizi ko nabaruhije kuko nari mfite uburibwe buri mu rwego rwo hejuru ku buryo nanjye ubwanjye ntibuka mu gihe cy'uburibwe uko nabaga ameze ariko ndashimira ko banyihangane nyuma ya Vanessa hari undi muganga witwa Marita Marita Hawose nabadabu arimo eh nabakobwa bese n'izina gore nabana nabakobwa ntago nababashije niba kugeza bari kuza muri imari ariko usanzwe bakunda kugira umutima w'impuhwe ariko muri sare nari ndwariyemo abaganga bari barimo bose umbe ko ibaze gufata amazina y'abaganga arimo witwa Marita arimo witwa Ivona arimo Jeannette harimo mugabo witwa Didas none docteur wanje mukuru wankurikiranaga witwa Shyaka Shyaka nabantu bakoze ibishoboka byose ngo ndokoke bagutabare bakoze ibintu bishoboka ubushoboka bwose ngo ndokoke kandi nararokotse kuba meza gutya ibi ntacyo bitwaye yaturokoye urupfu nano biracyaturokora ibi byose byishemo umugambi wawe bana jo ndabira utarabaza kindi kibazo ndagira ngo urabona ko ukuboko kwahise gushirira biramanuka imana irinda akakaboko kugeza mu mutima kubwaruka kugeza ku mutima ukamanuka mu ndu ukamanuka hose ukagera mu mavi ukamanuka utugeze hano hano hari ukuntu nabonye hari amagufa ashobora kuba yaragendeyemo sibyo byagenze gute hasi uvuze ukuboko ntuko byagenze gute hasi hasi nyine naho umuriro watoboreye no watoboreye gusa nta winjiriye aho toboreye hari gusa nta gufwa byaburiye mabwo ni inyama zaburiye kuko nka hano kugikumwe hano haracukutse azama icyobo ku buryo cyo gihe imitsi wayibonaga hanze ni gufwa aribonaga aha nyine ni inyama zahungutse zivaho ubushye nkuko umuntu ashya nyine agasigara ari ibisebe bijenga amaraso iri byari biteye ubwoba cyane ku buryo ntago nanjye ubwa nyirabyo nifuzaga kubireba muri tension birashoboka ko yashobora gushya wese yungu icyo agashirira ho muri tension ntibana to iki ntabwo ntibatora umuntu batora ifu urukundo z'imbaraga z'Imana zidahamba imbaraga z'Imana batora uyu mutipe Imana iramwemera n'umuntu z'Imana mutipe Imana aramukijije afite ubuhamya hari abantu bahura n'ibintu nk'ibi rero bakiheba ariko buriya nuvuga ngo ari uko ko Imana irinda icyo yabishyize mu muntu kugira ngo kizagire umumaro mu gihe kizaza kuba agiye kujya abwiriza ameze gutya buri hari umugambi Imana ibifite n'inyungu ifite inyungu kuri ibyo utamenya none hari utamenya n'uko uzasobanukije wazaza cyane niyo mpamvu nako urabona ko ntari umujene mwiza cyane
hari kintu wenda nakubaza birabaye rero urakomeretse ukuboko baraguciye amaguru baradoze n'ubu nyine uracyarwana nabyo wamaze igihe kingana iki mu bitaro wenda byagenze gute wavuyeyo ryari nabyo urabanza ubitubwireho kugira ngo nge nabaza neza icyo cyakubaza na nageze mu bitaro ku itariki 22 z'ukwa 10 mu kuvamo navuyemo ku itariki 9 5 ku itariki 5 z'ukwezi kwa 10 nako 2021 navuye ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12 nagezeyo kuri 22 z'ukwa 10 mvuye ku itariki 5 z'ukwa 12 numva namazemo hafa meza be yego 2021 muri icyo gihe cyose wamazemo twumvisha ari abantu washimiye cyane cyane abaganga birumvikana nibo ba mbere kuko nibo bazanye ubutabazi bw'ibanze bwihuse ariko uri umukristo usanzwe ubwiriza mu nsengero ubarizwa muri Zion Temple Celebration Center uba muri Grace Room Ministries ya Pastor Julienne Kabanda ntabandi bantu shime cyangwa hari ukuntu bajya bavuga ngo barokore ngo ntiba ngo ntabwo batabarana ngo ntibafashanya ibyo bintu njye nkunda kutemeranwa n'abantu babivuga ariko ahubwo nkavuga ngo wapa ahubwo nuko abantu bashobora kuba babishaka ku rwego rurenze wenda uko babyifuza ariko ubundi ntabwo wavuga ngo mu kirokore ntabwo bafashanya ese bakubaye hafi bene umuntu ashobora kubyibaza karema oya niki bibazo kizimishije abo bene se basengana bamubaye hafi kuba warabaye gutya uri muri Grace Room Ministries hari umumaro byakumariye kuba warabaye gutya uri muri Zion Temple Celebration Center hari umumaro byakumariye kantangira kumvuga ahubwo umuntu udafite itorero sinzi ubuzima afite umuntu udafite itorero abarizwamo ntago nzi ubuzima afite ubwaribwo sinzi n'inshuti afite izarizo nababwiye ko iyo ntagira Zion Temple ngire Grace Room ku bwanjye mba narapfuye ubwo niho iyo ntagira portrait gitwaza singire Pastor Julienne Kabanda kuko nibo bahedinze ibyo bintu ari kuvuga iyo batagira iryo yerekwa rya kuba bakwemera umuhamagara kuko muri Grace Room cyane itsinda mbarizwa mu rya protocol n'abantu njya muri ko mvuga maji bakora ibiki ku gusengera umusumo oye Aye nigiye nyine abari yo konti ufite. Ya nibyo konti mubiri. Bitewe n'ubuzima ari jya bari yo konti. Kuri konti yanjye hari 2000. Yonyine. Kandi se hashika numva narakoresheje amafaranga atari hasi yari hejuru ya miliyoni. Ararenga. Kuko nge ntago naryaga ibiryo bibonetse. Nari ntegetswe kurya inkoko na n'amafi gusa. Niko. Byonyine bitagira umunyu nako bitagira amavuta umunyu wo nako bitagira amavu kuko rumahe natakaje amaraso menshi nemerewe kurya ngomba kurya imbuto kurusha uko ndya ibiryo nemerewe kunywa amazi ari naturele apana zira zo kugura inyange zifunitse ari naturele kandi ibintu byose birahenda nabo bose rero babikoze ibitaro buri cyumweru nagombaga kwishyura kandi sinishyaga amafaranga yarase 40,000 nabo bose babikoze niyo mpamvu nongera nshimangira umuntu udafite itorero sinzi icyo afite itorero yenda turaza kuvuga ngo amatorero atandukanye ariko umuntu udafite itorero rifite umutima w'itorero kuko amatorero yose ntabwo ariko ashaka kwita hari itorero da wajyamo ugapfiramo itazi n'uko umuntu wabo byagenze amatorero ry'Imana wajyamo ngo ripfiremo kereka ugiye mu idini
Urari ufite se ku buryo ujye kubyemeza? Eh? Ufite ryawe, uretse gisengera. Urumva? Itororo ry'Imana. Ntabyo wapfira mu aho wapfira mu idi. Karagaciye ama dukurikiye bo barabyumva cyane. Mbete impamvu bivuze, nawe ufite impamvu bivuze. Hanyuma wamaje ku rwego rw'itorero. Ashimiye itorero Zion Temple Celebration Center ndetse na Ministries, Ministries. Hanyuma birivugaragara ngo umuryango nabo muvu abo abantu mukomoka hamwe ndetse naba naira kampani ura iriya bara abantu babagira neza bigeze bamufasha akajya kwiga iby'ubwubatsi bo nta intervention reka tujye umuryango ukomoka ko byagenda kose nta muntu ukomoka ku gite ufite ukomokaho nubwo bakwirengagiza ko bita abantu byanze bikunze bakwirengagije ko bazikuriho uhari ntabandi bo mu maraso direct muri bene wanyu tuvuge bo mu muryango wanyu bagize uruhare ngo bamenye insanganyo bagize baze ba intervene bagira icyo bakora ba bake yabahari mu bushobozi bwabo bangezaho ko nayo babwiye nyine okay iyo muryango tubiveho bake yabahari mu bushobozi bwabo bangezaho urakoze cyane reka ndaruke gatoya ndacyari ku itorero wavuze ngo uri umuvuga butumwa wasengeye umaze imyaka 2 muri Zion Temple Celebration Center ese umushumba mukuru nubwo ni apotre Gitwaza yaba yaramenye ibyakubaye cyangwa yarakuzi ariko se yakuyobera gute uri umuvuga butumwa muri ahagarara ku gatutu yebo ese hari ijambo wenda ryo riguhumuriza yaba yarakubwiye wenda ku buryo wo kugitike ubwe wagikira umutubwiraho wenda we na Pastor Julienne Kabanda bahedinze ibyo bintu wenda umuntu ashobora kubyibaza the center yihedinzwe na Dr Paul Gitwaza Apotre Paul Gitwaza ariko Julienne Kabanda we ni Grace Room Ministries yes hari amajwi y'umwe kubundi wigeze wumva byibuze ngo ihangara cyangwa aguhumurize wa kugitike note abari muri protocol note abambwe speciobe crema nitwirengagiza umushumba mukuru ashobora no kutaza wenda ngo uvuge ngo yaje kukureba kwa muganga uvuge ngo yaje ngo kukuzanira amafaranga ariko akotoriza kabwira abakristo ati nyabuneka uriya muntu wacu umwite niba abakristo bakwitayeho nubundi ntugire ngo umutwe wabo wa wakuretse kuko iyo utabafavoriza cyangwa ngo use nubasaba kuhakubera ntabwo byari gukunda reka twumve wende cyo byatubwiye okay mbere yuko nshimira abo ngabo reka ngire mere kuri paruwasi mbarizwamo ya Rubirizi ya Rubirizi Zion Temple Celebration Center ya Rubirizi ari naho turi ubu ngubu yego mushumba waho ni umubyeyi wanjye ni papa wanjye yitwa nde yitwa Pastor Ngarura Jean niwe muntu wangezeho mbere mu bashumba bose kandi niwe muntu buri munota buri segonda yifuzaga kumenya uko merewe reka mari wemeraho kuko niwe twari turi kumwe cyane kandi n'ubu ari we tukiri kumwe cyane urumva munota ku munota iyo ndi ku rusengero tuba turebana numva niwe turi kumwe Apotre Gitwaza ni umushumba kuva mu natangira kumwumva ni umushumba nkunda nkunda ibyigisho bye kandi nkunda n'umutima agira nubwo adahari twaravuganye cyane twarandikiranaga kuri WhatsApp mwohereza amafoto uko merewe n'amagambo yambwiye hari akamaro yangiriye yanteye kutiheba nageraga mu mwanya wo kwiheba nkibuka amagambo abakozi b'Imana bambwiye none nakumva n'umushumba wanjye mukuru ahari yanyandikiye ayo magambo akongera akankomeza bundi buryo Apotre Gitwaza yego okay. Pastor Julienne n'umuntu twavuganaga umuntu atakubona kambaze meza bitatu n'akaboko bagiye ko gaca ndibyuka arambwira ati ntibibaho ariko burya mu kwizi turizera ariko mu bushake bw'Imana nicyo wakora icyo ari cyo cyose ubushake bw'Imana ntabwo wakwitambika ubushake bwayo iyo ushatse no kwitambika ubushake bwayo ahubwo uhura n'ibibazo kuko mu bushake bwayo niho havamo icyubahiro cyayo kandi iyo witambitse icyubahiro cyayo
ya kugubanura kugyango aho kugera ngo uvane kibo cyubahiro cyane ni yayo ari vugiye ngo nkundi cyubahiro cyane kandi buryo imana ntagibonera uko naraye ndiye mu muce mu ndiye umuceri nta nubwo imana igaragara ko nambaye costume buryo mu mana bwayo igaragarira mu bibazo abwiye uriho nk'umukristo utageragezwa wisuzuma iyo uhuri umukristo ntugeragezwe wisuzuma ugomba kwisuzuma kuko abisirayeli baraho bageze abazimana ngo ariko se kuki watunyurira ubutayu bwose kubera iki mana yaba ngo ni ukugira ngo nagira ngo ngerageze imitima yanyu burya no mu buzima busanzwe iyo ufite akazi gakomeye uba warize amashuri ahambaye rero nimba ba isaruko ikora nijoro ntago yarivuye ngo ninjye wagikoresha amasivili ngo ninjye watanze ubwenge nkabubura bite na izagukoresha niyo masomo uhabwa burya rero yibone ko uzakora hakomeye guha amasomo akomeye kandi ikiza cy'imana yigisha ukwaye kandi buri munyeshuri wese agira iniforume yiwe nta muntu uhuza n'undi iniforume buruwe kandi kindi ni klase ni imwe ariko amasomo aratandukanye buresa agira isomo rye klase ni imwe ariko amasomo kuko turi mu isi si ni imwe kandi si ni ishuri ariko buri muntu wese burya jowe nawe ufite ishuri ryawe Nanjye nuri dukurikira na cameraman wo ni wowe wambere nundi wari umuce wa rando w'ikibondo kumubona nawe afite ishuri rye nandi buri wese afite ishuri rye nabikira kandi nibyo turi mu ishuri ryo rirakaze akina amafilime ni wambere turi mu ishuri rimwe ariko amasomo aratandukanye kandi n'isaha twigireho biratandukanye urakoze cyane tishimye Jean Bosco mu byukuri ari umu executive nzibitiranwa amazina yombi ntago ndi umuvugiya muvuge se murenge ayoboye zamuze nawe ni wa gisenyi murenge wa gisenyi tishimye Jean Bosco ngariganye il était aussi l'évangéliste ako ni très fort urabizi ngariganye muri TTC urabyizi na tuko kubigaruka urabizi tura pedagogue ndasabye rero tumuzamuze nawe ndi wo mu gitifu duhuye ntuzakujyanayo ni pasteli c'est un pasteur muri ADPR azi no gukora prédication ubwo kanyuzemo kuko tuyishime Jean Bosco telke abwo duhure vuba ya amazina yombi hanyuma rero warumaje ibintu bikomeye cyane arabisubije ngiye kumugarukaho noneho kuri ubu ngubu nshuti bakoze budukurikiye ku Bizima TV ni ukuvuga ngo uyu ni tuyishime Jean Bosco ariho ubu ngubu yacitse ukuboko mwabyumvise amaguru yarashanyaguritse yaranahiye Imana imurokora gushimubira wose ngo tumubute tutamufite muri iki gihe kugira ngo azatubere isomo atubwire ibitangaza byamubereye uzi gushimubira wose abatabyumva buriya we arabyumva cyane ariko nundi wese buri mu isomo rye arabyumva kuri ubu ngubu wakiriye gute kumeze gutya imbere y'abantu bazi kujora no gushaka guca imanza ku muntu wahuye n'ikigeragezo nk'iki ngiki atanakiteje cyangwa nuwaba yaravutse ariko wowe noneho bije ari umujene urabona ukuntu ni protocole ni umuntu uri telefoni urabona ukuntu ameze ni umutipe mwiza vraiment wumva ubyakiriye ute abakubona ubu ngubu witegeka kwakirira ite iyi sosiyete itajya imenya kujera abantu bahuye n'ikibazo nk'iki ngiki nk'aho bo batari mu isi idasakaye mbere y'uko agisubiza reka nongereho n'akandi kabazo bisubizanya ubona ari iki Imana yashatse kwigisha abasigaye bafite ingingo nzima zuzuye mbese ni irihe somo Imana ubona ishaka kukwigishiriza abantu mbaje ikibazo cyiza cyane ndavuga ngo muri aya magambo rimwe Imana yo natangiye mvuga ngo nihagara mu itangiriro ikareba mu iherezo burya Imana ijya gukora ikintu yanateguye y'ubwayo mu buryo bw'umwuka yari yateguye kuva ku munota wa mbere kugeza isaha biba nta n'umunsi n'umwe nicara mbaza Imana ngo kubera iki nta n'ipfunwe habe na gato ni proud yabyo kuko
Imana ihamagara Aburahamu yaramubwiye ngo genda itamubwiye yahagiye viwanyu usiga inzu yaso ngo genda mu gihugu aho nzakwereka igeze mubwira ngo jya irangije namubwira ngo nzaguha umugisha uzakwifuriza umugisha nzawumu nuzakuvuma nzamuvuma arangije avuga ijambo arati kandi singwaye umugisha gusa ahubwo ngo uhinduye umugisha nanjye rero ntago byabaye gutya gusa ngo mvuge ubutumwa nanjye ndivuga ubutumwa kumeza gutya byonyine nivuga byonyine wabaye ivuga ubutumwa imbere y'abatubona niyo yabatambukaho mbere y'abarakoze umuzi je niyo nahagara gutya gusa ndivuga ubutumwa ndivuga ubutumwa kuko njye mu rusengero yo bavuze ngo muhe Imana icyubahiro ntago nzamuraga naka karacyahana kandi kare kazima my friend ndabizamurana rero reka mbwira abantu baca imanza iri fofera tansiyo yo kuvuga iby'ubonye kuko na Mose yari yarongoye mu Ethiopia akazi kandi koko by'ukuri yavuga akantu keza niko ndakubaza abantu bigenda gutya ariko Miriam na Aaron biha kumuvuga baramunegura baramunegura baramuneguye my friend baramuneguye kandi bavuga gukuri yari yarongoye umunyamahanga akazi bitemeye mu Bisirayeli cyo ni icya mbere byari ukuri icya kabiri koko gute Imana yafata abantu mukumungana kuri Imana ikavugana n'umuntu umwe gusa byose byo bavaga byari ukuri ariko bibutse bibagiwe umugambi wayo n'ubushake bwayo ku mwana kumugaragu wayo ku muntu Imana yarababwiye ijambo rikomeye abangu ntago mwababaje Mose abwo mwakoze mu mboni y'ijisho ryanjye nimba Imana yarakoze ibi rero nimba yobwa yarashaka kumba ubutumwa bw'ubwanjye ngenyene nese uri hejuru y'ijambo ry'Imana yamvuzeho niyo mpamvu cyo ya muntu yavuga cyose je mafu ibyo ntibiramureba kuko ni akazi muri bene ibi bihe umuntu abarimo uri kwa muganga n'ubu umeze utya nk'umuntu ukunda uririmba muri Azafu y'aha ngaha ukunda indirimbo zitandukanye unavuga ubutumwa hari indirimbo byatumye utindaho mu kuyitekereza amagambo ayigize ikakuzamo cyane ntabwo byabura ku muntu umeze gutyo yaba ari igihe mfite indirimbo ebyiri zamfashije mfite indirimbo y'umuririmbyi turirimbana muri Azafu yitwa Prosper Nkomeza andimba ivuga ngo humura wowe urushe uremerewe birarangiye witinya ibikurusha iyakuremye irabishoboye iyo ndirimbo yaramfashije cyane hari n'indi y'ambasadazi ivuga ngo umuntu umwe yarandebye aratangara mubwiye ko ngiye gushimira Imana nyuma yaho muya n'ibigeragezo ibaza niba mfite ubwenge muri njye nyamara nanjye byarangoye kwiyumvisha ko nkwiriye gushima ariko nyuma nza gutekereza nsanga biriho byinshi byatuma nshima Imana biriho byinshi biracyariho ibyatuma tuza imbere y'Imana dushima niyo twaba tunyura mu bigeragezo hari byinshi byatuma dushima nimuze nshuti dufatanye tubyumve kimwe birakwiye ibibazo byose twibaza mu mitima Imana ibifite igisubizo arakoze cyane umbaje ikibazo gikomeye cyane tishime Jean Bosco kuri ubu ngubu ubuzima ameze gutya
nuko nyine nshuti bakunze mudukurikiye ku Bizima TV nuko ameze ni umusore mwiza wize ibintu byiza cyane by'imyuga bikomeye imyuga hara mu gihugu n'irenze igihugu imyuga ikomeza kuba imyuga ikubesha ubaho kuri ubu ngubu urabona ko kugira ngo ayikore biragoye ngiye kumubaza se arateganya ko ubuzima bwe buganahe bizagenda gute ese abadukurikiye mwebwe murayibona ni umusore ariko na tubabeje n'imyaka ye biracyemewe cyangwa ntibyemewe ariko kugenda kose ni umusore ukeneye no gushaka ku bantu batazazana ama principe menshi bazi ubushake bw'Imana nkanjye nuko ntari umukobwa ariko umukobwa burya naganira nunge kuko abafite ibihamya birenze kimwe birenze bibiri by'uko Imana igira neza mugane wa ndirimba hariya mu gatenga mu koko kw'iburyo my friend urabona bimeze gute abadukurikiye dushaka ngo babwire ufite ikizere cyo kubaho gute abadukurikiye bakora iki donc Imana yo ifite igikora ku buzima bwawe no kuba tugeze hano ntabwo ari ikindi turimo ahubwo ni umuvuga butumwa kandi mvuga ngo uri professional fita makuru ko yabikoreye trainings zikomeye zo kuvuga ubutumwa kandi afite impano zabyo ufata bibiliya noti kuririmba gusa fata bibiliya kajya gatute hariya afite umwapotre nkunda we Dr Paul Gitwaza nkunda histoire ye na psychologie na géographie nge nicyo mukunda buranda mukurikira cyane Paul Gitwaza ndamukunda hanyuma kuri uyu nguyu rero usengera hano umuvuga butumwa urumva no muririmbye ariko performance ishobora kuba irimo evangelisme yirya ku gatute birashoboka kurusha kuririmba uratega urabaho gute ubayeho gute urabona bizagenda gute ejo hazaza abadukurikiye ni iki bakora nuko gusengera ni iki muri make mu myuga wize hakorwa iki kugira ngo ubuzima bw'uyu mujene bukomeze bubeho kandi abudasanzwe kuko abantu bakoreshwa Imana ikoresha abantu arumuri byarimbye ngo ukore uko ishakiye mu bushake bwayo yo ntiyivuguruza rero mu bushake bwayo jyewe ari ubara abantu bangeragaho nyine bakarira bakananirwa kubyakiye ako ari ijambo nababwiraga kandi ryari inkomeza kuvuka kwanjye ntago mbiza njye ntago nzi uburyo navutse neze mvuka njye nisa navukiye barayimbwira ariko ntabyo nzi sinzi uburyo nageze ku isi icya kabiri sinzi n'uburyo nzayivaho uburyo kuyivaho urarokoka uyiguma rero uwahanzanye uwahanzanye mu isi ntiyigeze angisha inama ngo tujye inama ubwe ngo ngezerayo kubera nzakorera impamvu yanzanye rero ifite na purani ifite n'ubuzima bwanjye bwose mu biganza byayo no kuba narabaye gutya niyo kuko nta arije shitani zatwihakana tujye tubwize kuri abantu ibintu byose duhigika kuri shitani ariko shitani ntagarusha imbaraga Imana shitani akora ikintu Imana yamuhaye y'uburenganzira hari igihe twamamaza shitani mu buryo tutazi reka nta kigeragezo cyiza Imana itakemeye kuko yari ivugiye ngo ntabwo ijya ibasha guha umuntu ikigeragezo atabashije kwihanganira rero muri uku kubaho kwanjye biragoye yego ku mwana w'umuntu njye ndibana mu nzu njyenyine nta muntu mbana nawe muri ubu buzima ndimo ni njyenyine kandi nkatekereza no kuba nashaka umukozi nyine nkatekereza nkavuga nti se nzabahona ese umukozi we naza azahembwa cyangwa azagaburirwa iki kandi njye mu buzima mbayemo bwanjye bwite ntago nzi gusaba oya buriya njya kuvuga ikibazo mba nanjye ubugomba nibuze bigatuma rero njyewe ni njye nyine nakuze nzi ko ngomba kubaho nkanjye Bosco rero no muri ubu buzima nta bindi ndapfukamabwira Imana ngo Mana kuko ari wowe ubizi ari nawe wabishatse
nakazi kawe ntiryame bishaduka ko no kurya kubona ibyo kurya kwambara kukwishyura inzu byaragoranye urumva yakitse kaguru namaguru yakitsereka yarashize arashije namaboko akamamba ko akarashitse amagwa ashize ubu nubwo ngo no kurya ni kibazo kugotesha iyo nzu kwishyura kugira gute donc abadukurikiye bafite agahinda bashaka kumenya nta nubwo urabona bibyerekeza he bizagenda gute barera imana yagenda yiyeranja yubgaye urumva kukoga ngerageza gushaka umuntu nyoza nshaka umuntu nyoza namaga nk'umuntu araho hafi hanyeneye koga akamfasha kurya urumva ni nko kubwira mu baturanyi kubwa bunkore mumfashe nubwo buryo bisa nkaho bimeze muri no menze mbese ndi kwifashisha abo twegeranye kwifasha twegeranye ndi gushaka njye n'Imana mbaza Imana ngo mana nkore iki ko nta kintu njya nkora ntabajije Imana burasi kuko kuvuga ngo nidumbutse nzana umukozi ntazi ngo azishyurwa nande n'Imana itambwiye ngo gwaye genda umuzane kuko Bibiliya ngiye buranirefera kuri bibira buri kintu cyose ngiye gukora. Yego muri bibiliya burahari ijambo nkunda kandi mu Kristo Yesu yakuye kujya vango witinya. Bira ijambo witinya ryanditse muri bibiri inshuro 365. Inshuro zihuye no minsi y'imyi umwaka. Nawe nushaho za verify. Oya nibyo se verifiable birahari nibyo. Buri ushatse mu munsi avango witinya. Nange rero muri mu gitondo. Ndabyuka nkihanurira ngo witinye undu ndi mu mwaka wo kwatura ngende kwi ntago ndi ntakifuza mfite mu runo mwaka ahubwo hari ibyo ndi kwatura akifuzo cyo kuvuga ngo mana ntabara basu umugore abane nayo nge byibuza cyangwa rezo service ugora hari arahari mu buryo bw'umwuka arahari aho ngomba gutegeka no kwatura ntanamusenge unye ndamusengera abana mana mugore wanjye ahari umube hafi umurinde kandi umwiyereke kandi tudafite n'ishuti Numero zanjye za telefone ni 078 44 94 16. Ni 078 44 94 16. Gusa hari n'indi ngira ebyiri. Indi ni 078 50 80 611. 078 50 80 611. Zose ziba ziriho isa ku isa wa mamagara. Ni yo y'umunani ibanza. Oya ko duretse nibyo. Imwanditseho ni iyihe ku buryo nashaka kohereza n'igihumbi ngo ugure isabune. Zose zinyanditseho. Zose zikwanditseho muri mobile money. Niyo se bihishe njyewe. Ntabwo twabihisha. Imibare y'ibanga zose ndayizi. Urakoze cyane. Tugushimire cyane Imana igumisha. Urakoze cyane. Turagushimiye cyane ko waduhaye ikiganiro cyiza. Ubuhamya bukomeza abantu benshi. No muri vuga tumuzi ariko turagushimiye cyane. Urakoze cyane. Wakoze kandi ko tuganishe neza.